Kamuzinzi. Komera cyane. Tutwatse. Sha man, naguze ihene tu, naguze agahene nze kukahirira, nsanze kari kwahira. Uretse ko ndi kubona yahira ubwatsi bushaje. Irabijya man, yawe sinari mbimenye, ntabwo ibyo kwa nari mbimenye, ariko nshaka kubyimenyereza kuko ni sawa. Ubu bwatsi buzayishishishara. Kubera ko mba ndi mu tundi turimo, ndaza kushakira akana kajye kayahirira, akajye kayiragira. Twambara ko bimeze kabisa. Ariko se ubundi Kamuzi? Man, ko tukorwa ari umuntu w'inshuti yawe. Man, ikibazo. Kihe kibazo sika? Ntabwo ndi kubyumvisha neza pe. Byagenze ute? Uzi ko nigeze kujyana na Ruba. Ndabizi, cyage turi mu rugo. Arambwira ngo muherekeze gutura umubebe. Man, uzi ko naje gusanga ari uwanjye. N'ubu ngubu ntabwo ndi kubyumvisha neza. Harya ni indera indi mwe mugiye kureba aheruka neza. Si umuco wanjye mwa ntabwo ntawuzimwa. Jose. Ni nguma. Si Jose wakintuye mwari musanzwe mukundana? Nawe ntabwo ndi kubyumvisha tu. Mbese bro, ubwo wabyifashemo ute usanze umujama wawe uherekeje gutereta inana, usanze ari uwutereta? Nanjye byarantunguye, ni ukugerayo nta ijambo rimwe nigeze mvuga, naricaye ndaceceka. Ariko bro, ino kuru yacu twese nta n'umuntu wari uzi ko mukundana. Ahubwo se mwari mumanye igihe kingana iki? Igihe kingana n'amezi 3 yose. 3? Yose. Mwari mwarabikoze mu ibanga. Njye ibintu ntabwo ndi kubyumva neza. Ni gute amezi 3 man, siko nari byo narinzi? Ariko nanjye byibaza ikintu cyatumye uriya mukobwa avuga ngo tubigire ibanga. Ngo mubigire ibanga, ariko urabizi ashobora kuba yaragukinga. Ahubwo nyine yaratendekaga gusa, ntabwo yashakaga yuko hari uwundi muntu nabibwira kugira ngo uwo muntu azi neza ko asanzwe akundana n'abandi bantu. Man, icyo kintu uvuze kirashoboka, ahubwo kuki utari waragitekereje mbere bro? Reka nkubwire, ubundi umuntu ugukunda aba ari proud yawe, kuvuga ati ngiye nkundana na kanaka. Si byo man, no kuba yanagenda ari gutagiza ahantu hose avuga ati he. Ariko urabizi, wewe ubihereza igihe, niba agukunda neza uzabimenya. Umeze nk'ukwezi uri kubyigaho neza, nari kumwiga ukumumenya, sibyo? Ubihaye igihe bro, wasanga nanone batangira akundanye ntawamenya. Rero akantu uvuze ni sawa. Ariko reka njye n'ibintu ubwatsi turi kumwe man, tugahoze bro. Sawa. Ariko nyine niba unamukunda nyine ntakunda. Gisabukera ko amaze iminsi yarabuze. Ndahari. Ni uko ndakunda uturimo twinshi. Ariko ahantu uvuye hameze neza. Wabaye mwiza pe. Yego. Kuko se niko bimeze? Cyane rwose pe. Ah, icyo ntabwo kibazo, tuyumva uko nayo yabaye mwiza cyane nyine. Gusa nanjye yamaze iminsi, ariko sinzi aho namukuye, nanjye nahuye nawe mu avuye ku kazi. Umva sha. Ubwo se uburyo muri kurebana, uburyo umufashe, ubwo nta kantu karimo? Ntabwo kabura man, ariko nawe sister man kabajya so ntabwo biba. Sha, gusa uri ku cyana gikeye. Sha, ni ibisanzwe man, ubusundi man usize nyine tutari ubwa mbere nyine tuza nyine tubira ubu, ni uku nyine tu. Ubundi nyine ubwo mu bwana bwanjye nyine tu, ubundi ngambo bateye nka ba Jose nyine tu, ubwo niyemeraga sizo mu. Meye neza se? Nyine sister wawe nari muzi. Wari umuzi? Twize ku kigo kimwe, turi inshuti, gusa ntunguwe no gusanga nyine ari sister wawe. Ah, uriya ni sister man, uriya ni sister ntabwo tu man uzi warawo wari muri inshuti ukaba wari utanzi mwa cyangwa birantunguye. Nari muzi ukwe, ubwo nawe umuzi ukwawe. Ah, ni ntwara nigizwe wabaye yashaje man, ushishikira ibyo ushaka amafaranga. Nta mafaranga mfite. Uzi kuba utambwira? Ariko si ngombwa ngo mbikubwire, nawe ubibibona. Ndibona se guhura nawe ryari? Si wa munsi mperuka kuza gusura igihe muduheruka guhura koko? Ubwo uwo munsi ese ntabwo si cyo nari mfite. Akazi kahise. Nakundi nyine tu, ubwo urwango nyine turutsikaho. Injira. Fe. Yola. Bimeze bite gisaza? Sawa umuhungu. None se? Ari? Mwana. Hari akantu uri gukora se? Wapi tu, ntabwo nikwamiye hano. Bro, imerera. Hari akadrip ngiye. Kizajye kureba udukweto no hepfo, sibyo? Yerekeza nyine ahantu kugenda ndi kukubwira bro. Sibyo? Yerekeza mwana. Manze nega. Ewa, ikiya vuba vuba byadanje. Ewa, nawe ubundi se nka kugira ngo ibintu ziganje. Nanjye ruga nabonye, nizere ko ibintu by'ineza yawe Ngiye guhita. Umva mubwire bro, ntabwo nshaka ngo habe akavuyo. Mwebwe mwitonde tubikemure neza. Yo ruga, Waji waji. Musuhuzanye mwana, musuhuzanye. Ariko si abantu bajya basuhuzanya. Seka dufitanye gahunda, dufitanye ntakize Keke. Ubwo ntabwo nakubwiye ko bijyanye n'umujyana twari. Mwana, ikara nagaciyemo bro. Ni iki se bro, ko nari kwisobanura? Umva nyine, meze teze. Mani sawa mani, kazi yari imbere. Ko yakerewe? Mani nakerewe ko nyine tu nabirenze tu, siko niyobora, nta muntu uyobora nyine tu. Ntawe kuyobora kaka, ntabwo ari sawa, ntabwo ari sawa tu. Ah bro mani, biriya bintu bibaho mani. None se mani, rega imboga zidasanzwe tu ntabwo ziryoha nyine tu. Gusa wowe wari ukumva ko uzarya ubyumva nyine tu wenyine, niyo se ruga nk'awambereye. Eh, nyumvira umuginga. Mwana, ntabwo mwapfa umukobwa bro. Asye nababwiye ngo nta nzoga mbazi iki gitondo. Rata muri kundeba. Kora subscribe kuri video zacu, ni Kamuzinzi. Asike ubundi shangiye nkutumye inzoga cyane ni yahurute. Rata mwibuke gukora na share kuri Eagles kuri Kamuzinzi. Mubi cyane. Abanzi munzi ngaruka muri Kamuzinzi Comedy, icyo mbasaba ni ugukora like, tukagumya tukarya show, tukabasha amafita atwika kabisa. Rata bakarizo byinshi mu nzinga mwarabu byose mubikore, ariko ujya wibuka kureba video kuri Kamusinzi TV Comedy irangire, nuko murakoze cyane.